Zabayo ni umuntu wikundira Imana, akunda gusenga, agakunda no gukina mu buzima busanzwe, akunda ibyishimo kurusha ibindi, akunda kubyina ibintu nk'ibyo nyine bitanga ibyishimo. Mu rugo ni mu karere ka Rubavu, njye mfuka mu bana bane, ngiye bucura mu rugo nyine. Ubundi kera abantu bavuga ko umukobwa ukinnya umupira aba yarananiranye, njye kuko nari naye nk'abahungu, nirirwaga mu bahungu nkakina, nkakunda gukina nyine, nkakunda kubakurikira, nkatangira gukinira ikigo cya primeri, birangira nyine segonderi bahita bansinyisha umutoza wa Viguri, ni wansinyisha muri Rubavu, nakinyeho umwaka umwe Kamonyita Inshima, njya gukina muri Remera Rukoma, nakinyeho imyaka ine mpita nza muri AS Kigali makina imyaka itanu, nageze 2016 muri AS Kigali, nari mvuye muri nasiyonali bari Uganda, naho makinya imyaka itanu niho nahise nisanga no muri Reyo. Urumva gukina muri Remera Rukoma ntabwo nahembwaga kuko nari narigaga. Ngeze muri AS Kigali niho natangiye kujya ku mushahara, natangiriye ku 75,000, ibyo nahembwaga muri AS Kigali ariko tuba ahantu hamwe byose babinkorera, kuko kuri njye numvaga ari menshi cyane. Nubwo bwa mbere ngiye no kuyakoraho bampaye na rekiritema nyinshi. Iyo baguhamaga muri nasiyonali ubundi icya mbere ni ukurwanyiriza kuba wabona lisiti. Njyewe narwanirizaga kuba nabona lisiti, ubundi njyewe nari naravuze ati Imana izamfashe ninambara umwenda w'ikipe y'igihugu. Ubundi kuko yanarabimfashe ndawambara kuko nari narayize umuhigo mvuga ati wenda nzayishima biki, narabimfashe ndabikora kuko njyewe numvaga kwambara umwenda w'ikipe y'igihugu ari ishema kuri njye. Ngeze mu Imana narayisabye iranyumvira ira mereza ibyo nayisabye, nambanza mu kipe y'igihugu, numva muri njye ndishimye. Bwa mbere nza bamamagana mu kipe y'igihugu na ndi Kamonyi, naraje baranema sinabona intunze yo kuba nasohokana n'abandi. Bwa kabiri nabo bahamagaye ku 2016 nabo bahamagaye, nanjye baramamagara niho nari nkimara no kuza gusinya muri AS Kigali, bahita banamamagara nyine niho nahise mbona noza yo kugenda nyine. Ari umukinnyi wakinaga muri AS Kigali witwa Shadia, niwe niko nabona uwo niwe Gisenyi, niwe nifuzaga kuba nakina nawe, nawe akankundira akanyegera akambwira buri kimwe, akambwira ati babikora gutya, iyo ugeze i Kigali bigenda gutya, ninyuka gutyo muri bagenzi banjye ngenda ninyuka. Ubundi mu buzima busanzwe njye mfana Rayon Sports, nafanaga Rayon Sports, nuko nabyirutse bavuga ko habayeho ikipe y'abagore muri Rayon Sports, ariko ntabwo njye ntabwo nayibonye, barabivuga ko harimo abakinnyi muri Rayon Sports y'abagore, nanjye nifuza kuba nayikinamo ariko numvise ko bayisizeho. Nari nsigaje amasezerano yanjye muri AS Kigali amezi atatu, nifuza kuba nasesa amasezerano yanjye muri Rayon Sports, ariko kubera ko nari nameranye n'umutoza muri AS Kigali neza, niyo mpamvu nasheshe amasezerano yanjye kugira ngende muri Rayon Sports, kuko n'ubundi ndanayikunda, nagiyemo nyishimiye, nabo basaba baranshaka, nanjye numva mbashaka, basaba ibyo nshaka barabima, naho nahise ngenda. Amezi abiri nyumazemo njye ko twavuganye tubibonera ku gihe, wenda nta kipe itabuhura n'ibibazo, ariko mvuze ngo Rayon Sports wenda ngo ubungubu ngo kuri njye dufitanye ikibazo nawe nkubeye iki cy'abakinnyi bagenzi banjye, ketse niba biba mu bahungu cya wenda igihe kitari cyagera, ariko ubungubu njye tumeranye neza kuko niba ari prime mara gukina ejo nkayibona, umushahara nkubonera igihe, ibyo twumvikanye byose mbibonera igihe, barabimaye. Ubungubwe rero ngo ngiye kubivuga ngo nguki wenda ibibazo ari igihe bizaza, ubundi ko nta n'ikipe ibura ibibazo, ariko ubungubu nsoke meze neza. Ubundi Rayon Sports twabaye umwe, dufite ubumwe nyine muri twebwe, kuko niyo turangije imyitozo abakinnyi twubwacu tujya ku ruhande tukaganira ikitagenze neza tukagikora, kuko dufite icyo dushaka, kuko natwe dushaka kuzamuka mu cyiciro cya mbere, tukagirana inama niba wenda wakoze neza umunsi tukagushima, wakoze na nabi tukagushima gutyo, ariko twe intego yacu dufite ni uko twazamuka turi aba mbere mu tsinda yacu dufite igikombe, niyo ntego twihaye kandi
nyagasani azabidufasha. Ubu ngubu njye wundi mu buzima bwanjye nikundira gusenga. Ariko no mu kibuga nkuko nabibabwiye twe turi unity. Kuko nago wabokina muri Mediane ngo ugiye gutera mu izamu ngo kirajyamo. Kuko njye niyo maze no gutsinda ibitego bitatu. Mugenzi wanjye wenda niba ukina kuri seti amazi kumeza passing ebyiri cyangwa 11 cyangwa urukunye ni 10 amazi kumeza asita nk'ebyiri nago natsinda nabo ndanabona kafite igitego kuko twese turi unity manumva nje niba amazi gutsinda ibitego bibiri na mugenzi wanjye yatsinda nago kwa kundi bavuga ngo kugirana ishyari yacu nago bibaho barase kuvuga ngo ni imbaraga ubwo ni ishyaka mpamfite urabona nko muri sport ni nje wenda mukuru navuga urimo wanavuga ngo ndi mukuru kuba naraciye makipe menshi kumva wenda ngo Rayon Sport ngo yatsinzwe kuri njye numva nababara cyane uko bitari byatubaho wenda n'igitego kimwe twatsinze numvishe mbabaye ariko amanota atatu twaracyuye numva njye iyo ndi mu kibuga numva nakoresha imbaraga zanjye zose wenda izanjye aho zarangirira basi maze gutanga n'umusaruro no bibona ko wenda nananiwe bakankuramo ariko nagerageje buriya ni ishyaka mba mfite ubundi njyewe iriya niyo celebration yanjye ya sport kuko kera nyiri umwana numva njyana n'abahungu najyanaga barara abakorobati kwava gukina tukajya gukora sport nabaye mu korobate nk'umwaka muri Centre Culturelle y'Igisenyi ubu rero numva ko kuri njye numva na yindi celebration na celebra kuko byangiyemo biri mu maraso ubundi kuri njye iyo nsinze igitegoma numva nishimye cyane njye ndetse umupira najya gukomeza ubukorobate bwanjye kuko nibwo natangiriyeho cyane korobati ubwo ndetse umupira nakomeza korobati icyo navugaho wenda mbere nago twagiraga agaciro cyane ariko ubu ngubu uko biri bigenda biza kuko urabona niba basizeho ekipe ya Rayon Sports polisi wenda bakaba bagiye kubagira nk'abakobwa ubu ngubu tugiye kubona agaciro kuko wenda abantu benshi bavuga ngo bagomba kuza muri Kigali Kigali ko ari ikipe ikomeye kuko ubundi ubona ko ariyo yari ikomeye ako ubu ngubu kumva ngo buri kipe y'abahungu igiye kugira abakobwa urumva natwe tujya kubona agaciro ubundi njye intego nihaye ya buri munsi kugeza kwa gatanu ndabyuka nkakora abdomino 200 cyangwa se nkaba najya muri cross yagenda naza nkazenguruka no stade cyangwa ajya ruguru ku ishyamba ngagenda n'abandi ubwo iza abdomino nazikoranaga n'abandi ariko iyo nafite gahunda yo kujya muri cross ndabyuka nkakora abdomino 200 saa 5 zuzuye burangiye nago ngenda muri tize ngo nariye yako biranjena ngahita mva mu rugo ngahita nyafata bisi nkagenda muri tize nava muri tize urumva niho neka kugira ngo ndye ubundi ndya ninjoro kumanwa ni igikoma cyangwa icyayi gitondo niko gahunda zanjye ziba zimeze njye ibiro byanjye nago bimvuna kuko umubiri wanjye uri fiti nago negeka muri jimu iyo tugiyeyo akenshi nkunda ngenda nkanyonga igare kuko ikibazo cy'amavi bizi ko tapi zitari amavi namara gushyuha ngahita njya muri aerobic nkakora n'abandi urabona ko aerobic nyine iyo uri kuyikora iragufasha ahantu hose haba amaguru haba igice cyose kiba gikora ubundi akenshi njyewe ikintu nkunda kunywa fantine mu gacupa pineapple niyo cyo nkunda kurusha ikindi cyose mu buzima busanzwe nyine wenda kuvuga ngo ibyishimo byanjye akenshi cyane iyo natetse wenda ubundi ubugari kuko nkunda ubugari kurusha ibindi ubugari n'amafi ibyo nkunda iyo nabiriye numva muri njye nishimye cyane pe nkabona niyo fanta njye ubundi nkunda kwiyambarira amakabutura kurusha wenda amapantaro n'amasengeri ubundi nkunda ibintu bya relax inkweto nkunda kwambara Jordan nzikunda cyane kuri njye manumva kariyeri yanjye itarangirira mu Rwanda najya gukina n'ahandi atari mu Rwanda wenda nanjye nkareba ukuntu n'ahandi imikinire yabo urabona mu Rwanda niba makinnyi imyaka irenga wenda nk'icumi urumva ni nk'icumi irimo nkabona natari najya gukina hanze wenda mu kipe yo hanze ngo naho menyere ubuzima bwaho manumva njye ubundi nava wenda urwego rwanjye rwava mu Rwanda rukagera mu kindi gihugu nkajya gushaka iyindi kipe nakinamo ego numva ko niba muri Ice Kigali nago nigeze wende ibyo ndi kubona muri ubu ngubu nago nigeze mbona muri Ice Kigali kuko no muri Ice Kigali nageze nkajya ntsinda ariko
ibyo ngibyo nago nabibonye ako muri ryo urumva ko nyabatangiye kungereranya na Harandi wenda utana ho ari giye noneho bizaba byiza noneho bakangereranya n'undi nawo unashoboye cyangwa se nkajya nahandi cyangwa njya no guhura nawe na wamenye ngiye bya kuma najya muri ryo ubundi ngiye muri nge byangire ibyishimo cyane nagize ibyishimo cyane kuko nibwo bwa mbere urumva umukobwa amugereranyije na Harandi urumva ni ibintu bitunguranye kumva wenda ngo natsinze ibitego bitanu birindwi gutyo numva kuri njye nishimye wenda ntabwo ibitego bitanu nabitsindaga ngo umunsi umwe oya icya mbere ubundi kugira ngo umukinnyi akine neza ni ukubera imyitozo wahawe dufite umutoza aduhereza imyitozo natwe tukavuga ati kabisa iyi myitozo ntabwo twapfisha ubusa kuko umutoza udutoza arabizi cyane yego n'abandi banoje barabizi ariko urabona ko abatoza rige bagenda wenda barutanwaho utuntu ariko ubu ngubu umutoza uri kunoza muri Rayo arabizi pe cyambere umutoza nashima cyane ni Viguri wampaye hafi ko Viguri nanuba cyama impanuro ziwe undi umutoza wa kabiri nashima nasanze muri Ice Kigali ni Grace ina umuntu hari byinshi urabona iyo ukina mu cyaro hari ibindi iyo ugeze mu mujyi bavuga ati mu cyaro akinaga gutya kugeza mu mujyi ugomba kwitwara gutya byo ndabishimira Grace no ubu ngubu Grace na Vigure nibo icyo ndi cyo ubu ngubu nibo bakingize.